Mu gihe uyu mukinnyi yamaraga gusinyira ekipe ya APR FC, APR FC zitangira kongera gushakisha undi muwinger ugomba kuza agafatanya nawe, kuko uyu umaze kurangizanya na ekipe ya APR FC, uyu wamaze kuba arangizanya na ekipe ya APR FC rwose yaje kuba ni uwo kuza kuba azira icyuho cya Johnson Lobodo Chidiebere ndetse n'uwo bita Godwin Odibo. Uyu mukinnyi ni umugande w'umuwinger macacari, ni winger macacari w'umugande, anayitwa Kiwanuka Hakimu, wakiniraga ekipe ya AS Villa Club. Mu ikipe yakinagamo yaramaze gutsinda ibitego bigera kuri 5, ari winger macacari. None rero yaje gushakira akaryo mu ikipe ya APR. Guys, ndabashimira cyane mwe mwese mukomeze kugenda mutwereka urukundo. Kora subscribe kugira ngo dukomeze kwenjoyinga channel yacu, kugira ngo dukomeze kwenjoyinga umwaka wa 2025 tumeze neza. Uyu munsi mbazaniye inkuru ishushe ku ikipe ya APR. Abakunzi b'ikipe ya APR, abakunzi b'ikipe ya APR, bakunze umupira w'amaguru hano mu Rwanda ndetse n'ahandi hose, ndabashishikariza gukora subscribe kugira ngo dukomeze kwenjoyingana umwaka wa 2025. Ndabashishikariza gukora subscribe kugira ngo hatagira amakuru azigera abacika. Guys, ndabasabye, kuko noneho inkuru mbazaniye, ewana, nababwiye ko amakuru ya zandani ni hano, ni kuri Byiza TV 92.2. Guys, mujye mwibuka gushyiraho n'ako kantu, 92.2, Ibyiza TV 92.2. Iyo ni radiyo rwose dutekereza kuzaza guterekaho mu minsi iri imbere, mukajya musangaho amakuru mudakoresheje interineti yanyu, ukaba wifitiye akaradiyo kawe rwose, ukumva radiyo aho uri umeze neza, utuje, utekanye. Natwe turimo twigurukira, turimo gucacambura amakuru y'imikino mu ikipe ya APR. Hafi aho ngaho, ikipe ya APR FC, reka twimanukire mu ikipe ya APR FC rwose. Ikipe ya APR FC yamaze kuba isinyisha umukinnyi ukomeye cyane w'umuwinger, bamwita Hakimu Kiwanuka, wakinaga muri shampiyona ya Uganda muri AS Villa. Uyu mukinnyi yamaze kugusinyira ekipe ya APR FC, yamaze kumusinyisha. Njyewe amakuru mbatangarije, mugire akapapuro mubyandikaho aya magambo, mufate agapapuro muyandikeho rwose. Mbivuze tariki ya 5 z'ukwezi kwa mbere mu 2025. Andika ku gapapuro ko aya makuru nayakuye kuri channel Ibyiza TV 92.2. Umunsi APR iraba yamukonfirimye, yamaze kumushyira ahagaragara, guys, uze ushime, unavuga uti rwose, uze ubere abandi bose urugero, uze uvuga uti rwose Ibyiza TV yatugejejeho amakuru, atugezaho amakuru ari confirmed ya zandani. Guys, ndagusabye ngo ukora subscribe, noneho iyi nkuru ugira ahantu yandika. Ngiye iyi nkuru ndayize, nibitanakunda ukumva kuko narakubesha, guys, uze unyomoze. Ngewe nguhaye nimero yanjye, 0781322931. Uzahita umpamagara uvuga uti iyi nkuru ntabwo rwose, nushaka usubika ibintu by'ibicontent, bivemo, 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 si ibyawe. Rwose ekipe APR FC yamaze kuba isinyisha umukinnyi bamwita Hakimu Kiwanuka, ni umuganda wakiniraga ekipe ya AS Villa. Ni umukinnyi ufite imyaka 24, watangiye gukina, oya, yavutse ahubwo mu 2000, yavutse mu 2000 rwose, yari amaze kubona izuba, niho yabonye izuba. Guys, ndagusabye gukora subscribe kugira ngo tugendane, kuko ekipe ya APR FC mu gihe yamaze kuba isinyisha uyu muwinger bamwita Hakimu Kiwanuka, ni umugande, yamaze kuba arega APR FC. Njye narababwiye, abakinnyi barangije kubabona, ahubwo ubu ngubu ikigiye gukurikiraho ni ukugira uti ikigiye gukurikiraho ubu ngubu, ikintu kigiye gukurikiraho. Mu ikipe APR FC ni ugusinyisha abakinnyi bamaze kubona. Urabizi ko abakinnyi babiri nka Johnson Nobodo Chidiebere ndetse n'uwo Godwin Odibo bamaze kuba bagenda, barasezerewe rwose. Ntabwo baragenda, ariko bamaze kuba basezererwa, nta nubwo batekerezwa mu ikipe ya APR FC. Igishoboka cyose cyakorwa ariko bakava mu ikipe ya APR. Niyo mpamvu ekipe ya APR FC yemerewe abawinger babiri, yahawe amafaranga rwose na RDF, babemerera abawinger babiri ndetse na rutahizamu wa Kasamutwe. Nk'urwo rwego rero, niyo mpamvu ekipe ya APR FC irimo kugenda yigaragaza ku mugabane, ku isoko ry'igura n'igurisha hano ku mugabane wa Afurika. Aba ifite abaja benshi cyane bari hirya no hino kugenda bacacambuwa za Amerika za umva. APR FC irimo kugenda rwose, ifite isoko cyane cyane, by'umwihariko irimo kugenda ishakira isoko ku mugabane wa Afurika, za Uganda, za Tanzania. Ndumva APR FC itari kurenga muri za Tanzania, hafi aho ngaho, Tanzania, Uganda, za Ghana, ni aho ngaho iri rwose, ntabwo iri kurenga aho ngaho. Mu gihe yaba imaze gusinyisha undi muwinger nangwa undi mwataka, ndaje ngo confirme nkwemeze.